Ibaze tekereza ibaze biramutse bibaye tekereza ariko ibirenze amagambo icyakora ko umwe utazapfa kubona umushinwa utwite ni nako byari kuzakugora gutekereza amagambo nk'ayo ugiye kumva aya ariko ntabwo byaba tekereza ibaze uratekereza ibaze nk'ubu bakubwiye ko ubuzima bwose wabayemo wari uri mu nzozi wakanguka ugasanga uracyafite imyaka itatu tekereza ibaze ibirenze amagambo ibaze nk'ubu ugiye kubona ukabona bibayeho abantu batuye isi kuva yabo barongeye barazuka tukongera tukabana ugasuzanya na sogokuru zawe wo mu myaka igihumbi ishize ese ubu twaba turi ku isi turi miliyari zingahe tekereza ibaze ibaze baramutse bagusabye kumva indirimbo imwe mu gihe usigaje kubaho cyose ese yaba iyihe ni iyande ibaze baramutse beretse mama wawe filime y'ubuzima bwawe yose kuva ubayeho ibaze ntukagire inama umukobwa uri mu rukundo rushyushye kuko azabibwira umuhungu bakundana baguseke nk'utagira ubwenge wikumva iki gisigo ndagusabye niba uhuze ku neza yawe wakereka ahubwo ese mukobwa uramutse ubaye nk'umuhungu umunsi umwe wafata umuheto n'umwambi ukiga kumasha wazenguruka intara yose werekana agatuza cyangwa waryamana n'abakobwa bose bo mu rusisiro utuyemo tekereza ibaze ibaze se ibirenze amagambo ibaze bagusabye kugira igice cy'umubiri wawe usimbuza uko giteye cyaba ikihe ibaze ubaye ubona ibara rimwe ryonyine ku isi wahitamo irihe ese wowe muhungu uramutse ubaye nk'umukobwa umunsi umwe wawukoresha mu isuku y'aho utuye n'aho ukorera wazenguruka ahantu hose hari ishusho nziza wifotoza cyangwa wawumara uhiga abagabo bose bafite amafaranga ngo musohokane ibaze se uramutse ugize amahirwe yo kubonana n'imana umunsi umwe wayisaba ikababarira abanyabyaha bose batuye isi bakazajya mu ijuru wayisaba ko abatuye isi bose yabuzuzamo umutima w'urukundo cyangwa wahugira mu kuyibwira uti cyakoze umugaragu wawe Mose yari arenze reka mutere peace tekereza ibaze ibirenze amagambo ibaze we n'umukunzi we baramutse babajyanye ku kwezi muri babiri ngo mwibereyo ibaze nk'iyo mu Rwanda haba hakiri gumaguma ninde wayitwara uyu mwaka ibaze nk'ari mu byotsi ugasanga wahindutse inyoni ibaze tubaye twemerewe kujya mu gihe ukaba wajya mu 300 ukareba uko bameze ubundi ugasura n'ababayeho mu 1000 ibaze utekereza se ko umusaza w'imyaka 80 aramutse aba amahirwe yo gusubira kuri 18 umunsi umwe yakora iki nk'ubwo se nk'umukozi uramutse ugizwe umukoresha w'ikigo agiye gusabamo akazi uwakakwimye akaza akagusaba mu munsi umwe wamusekera ukamwereka umutima mwiza umufasha ukirengagiza hahise waba yanyaga ko bwaruswe na nyakagore ngo nandagukunze ivamo ndakwanze cyangwa wamutuka ukamubwira utakebo kagiwa mugarura inuma y'u Burundi yari yoherereje iyino rwandiko ngaho mbwira uko wabyakira hahise hahindutse ahazaza bakakubwira ko ibyo waciyemo burya bigiye kwicurika bikazaba mu minsi iri imbere ubuzima wabayemo bukaba ari ubwo ahubwo uteganya kuzabamo uburezi bw'umwana butangirira ku kiriri bukazarangirira ku kiriyo cyangwa se guhera ubu ijoro ryihindukiye amanywa saa saba z'ijoro akaba aribwo mihanda yose banyuranamo saa 8 z'amanywa ukaba wiciye ibitotsi bya mbere hakaba nk'umwaka umwe twizihije bonane nka kamena itangiye tekereza ibaze buri kintu cyose ukora ugihinduka amafaranga ibaze imbuga nkoranyambaga zihagaritse gukora kuva ubu ibaze haramutse hagwa imvura y'ibiryo warya ibihe ibaze uramutse usabwe kuvuga icyamamare kimwe ku isi wakwifuza guhura nacyo kuzabera umugore cyangwa kuzabera umugabo ibaze dufite ubushobozi bwo kuguruka mu kirere uko tubishatse ibaze ugize ubushobozi bwo kugira amateka usiba bigasa nk'ayo myaka wayisimbutse niyihe ibaze uri umunyeshuri tekereza bakubwiye guhinduka mwarimu umunsi umwe abarimu bose bakwigishije kuva mu wa mbere w'amashuri abanza bagahinduka abanyeshuri bawe ubwo ndabizi we wagira inzika bihe ibindi wamucira igiti kandi we yarakunyuzaga akanyafari ukugukebura ngaho mbwiraho wahitamo baramutse basubije igihe inyuma imyaka ibiri mbere y'uko uvuka bakakubwira ngo hitamo aho uzavukira ngaho mbwira nk'iyo Ronaldo avuka ari umunyarwanda ese twari kujya mu gikombe cy'isi ibaze ibirenze amagambo
Tekereza none uramutse subaye nge umunsi umwe wakoresha impano mbitse ugakora ibisigo byigisha abatuye isi bose banze kuguha umwanya seka imyasi y'ibintu byiza yabuze ikibiriti kikongereza ngo ikore itanura. Nibaza iyaba buri kintu cyose nshushanyije kigira ubuzima nkagikoraho. Nibaza baramutse bamitishijemo gusimbura umukinnyi wa filimi nakunze mu mwanya yakinnye. Uri umusore, ibaza iyo uba Salomo ugashakana n'abagore igihumbi ukabyara abana batatu. Ibaza iyo uba Wilt Chamberlain ukaryamana n'abagore 20 ntubyara umwana n'umwe. Ibaze tubaye twahagarika igihe mu gihe turi mu bihe byiza twagera mu bihe bibi tukakihutisha. Ibaze iyaba ibiti byumva ubabare nk'abantu. Wasanga uri muri ba bantu bavuga ngo ndamutse mpa ubushobozi bwo kuba ndi kureba abantu batandeba nk'umunsi umwe najya njya mu mifuka yabo nkiga telefone zose. Ibaze uramutse wemerewe kugira ijambo usiba mu magambo abantu bazi kandi bakoresha, ese wasibirihe? Ibaze iyaba kwibuka hahise bitabagaho. Ibaze iyo uba utuye ku isi uri umuntu umwe, ese wakora iki? Ibaze iki kiragano cyacu kibaho mu gihe cya dinezoro no guhigisha amabuye. Ibaze isiramutse irekeye kwizengurutsa bitunguranye. Ibaze iyo tuba tuvugana n'inyamaswa nk'inka mu rurimi twembi twumva kandi tuvuga kimwe. Ibaze ugize ubushobozi bwo kugenzura intekerezo ziri mu bwonko bwawe nka flash, imbuka zisiba ukabika inziza gusa. Utazi irengero ry'amagambo agira ngo umuyaga ufite ibara rijya gusa umuhondo, igaju. Ibaze iyaba tubasha kuvugana n'abacu batakiriho tukanahura tugasangira twishimye. Ibaze buri mukobwa wese akubiye ku irembo ry'iwabo ukuntu isi yaba nziza. Ibyo twabikora si ukuvuga ngo bigoye nk'uko imbeba yaba ari ihiga injangwe. Ibaze igise bufite ubunaniwe gusiba kubera ikosa rimwe wigeze gukoreshwa n'igihe wari urimo, nk'uko waba warigeze kwihagarika ku muhanda bakagukamera ejo ukaba umuyobozi. Ngira umutwe munini ntarengwa umujugujugu. Niba ubabaye ubungubu icyo gukora si ukurira, si ukumira ngo wiyahuze mugo kuko ntizikora zagutera inkokora, ahubwo turemo umunezero mu ntumbero yacu tunyuzemo tunaruhuke. Dukora ibidushimisha mu bushobozi dushimitse, kuko nituba dushaje tuzibuka cyane uburyo twabayeho ubuzima kuruta ingano y'amafaranga twatunze. Tekereza, ibaze, nibirenze amagambo. Ibaze njye nawe ejo turi kunywamo kubwo gutsinda ibihe bibi byimuwe n'ibyiza. Ngaho mumbwire izindi ibaze nibagiwe.